Iyo uhuye n'umuntu bwa mbere uba wifuza kumenya byinshi bimwerekeyeho, ariko ntabwo ubimenya kubera ko ntabwo uba umuzi nyine mwamuhuye bwa mbere. Rimwe na rimwe hari n'igihe ashobora kuba yagufatirana akakubeshya kubera kutamumenya, ariko buriya biba byiza cyane iyo witaye bimwe mu bimenyetso cyangwa se uko umubiri wiwe awutwara mu gihe mugiye kuba mwaganira, kubera ko buriya abantu dufite ibintu duhuriyeho. Njyewe nk'umunyarwanda n'undi w'umushinwa yewe n'umunyamerika, hari ibintu tuba duhuriyeho kubera ko twese turi abantu. Bamwe mu bahanga barakoze ubushakashatsi bakareba nyine ibyo bintu duhuriyeho. Icyo gihe biba ari iby'ingenzi cyane kumenya uburyo uri buze kuba waganiriza uwo muntu mugakominiketingana, mukamenya nyine byinshi byerekeye kuri mwebwe. Dukurikije bumwe mu bushakashatsi bw'abahanga, buvuga neza ko 50% y'ibyo tuvuga cyangwa se y'uburyo tugaragara bishobora kuba byakerekanwa n'uburyo tumeze cyangwa se uburyo tugiye gukora ibyo bintu tumeze, ku buryo umuntu w'umuhanga uri hanze cyangwa se uri kure yawe ashobora guhita yabimenya, agahita amenya 50% y'ibyo ugiye kuba wakora bitewe na situasiyo urimo. Bivuze neza ko nimba uhuye n'umuntu utazi cyangwa se nimba muganira n'umuntu utazi, ushobora kuba wamenya nimba agiye kuba yakubeshya ukurikije ibimenyetso ngiye kuba nakubwira, cyangwa se ukurikije body language niko babyita mu Cyongereza, ugahita uvuga ati uno muntu ashobora kuba ari kumbeshya, kubera ko abantu babeshya ari byo babahuriyeho, kuko n'abavugisha ukuri hari byo babahuriyeho. Tugiye kuba twarebera hamwe bimwe mu bice by'umubiri ushobora kuba wareba ukamenya neza icyo umuntu agiye kuba yakubwira, nimba agiye kukubeshya cyangwa se agiye kukubwiza ukuri, cyangwa se ikindi kindi agiye kuba yakubwira bigendeye n'uburyo arimo aritwara cyangwa se n'uburyo arimo aravuga, uburyo arimo aratwara bimwe mu bice by'umubiri. Murakaza neza ikiganiro bakita Isi n'Abantu, naho njye ugutegura ndetse nkanakugezaho. Ndi Oliver Regra. Tibagirwa neza gukanda subscribe kugira tujye tubana mu biganiro nk'ibi ngibi. Nimba umaze kuyikanda, urakaza neza mu muryango mugari w'Isi n'Abantu, umuryango utazigira wicuza kuba warawinjiyemo. Muri description hari group ya WhatsApp wajoininga kugira ngo ujye uhita ubona notification bitakugoye. Ikintu cya mbere ushobora kuba wagenderaho kugira ngo umenye icyo umuntu ashaka kuba yakubwira, ukurikiza amaso yiwe, icyo bita eye contact. Iyo umaze kuba wamenya uburyo umuntu arimo arareba, birumvikana ubahise kuba wamenye neza icyo agiye kuba yakubwira cyangwa se icyo agiye kuba yakora. Abantu benshi baravuga ati buriya amaso ni amadirishya ya roho yawe. Birumvikana witegereje neza ukareba uburyo umuntu arimo arakureba, uhita umenya neza icyo umuntu ashaka cyangwa se icyo ashaka kuba yakubwira. Urugero rutoya, buriya nimba umuntu arimo arakureba ukabona yanze gukuraho amaso, ukabona arimo arakureba icyoroshye, birumvikana cyane uhita umenye neza ko bishobora kuba hari urukundo ruhari, kandi ugasanga byibuze 50% cyangwa se 60%. Ibyo bintu niko bimeze koko. Nanone nimba urimo urareba umuntu mu maso ariko ukabona uwo muntu ntabwo ashaka kuba yakureba nawe, haba hari ibintu bibiri bishobora kuba bihari. Icya mbere, ashobora kuba afite ubwoba cyangwa se bitaba ari ibyo, akaba afite isoni. Ikindi cya kabiri, ashobora kuba hari ikintu runaka arimo araguhisha adashaka kuribuze kuba wamenya, wenda yakubeshyeye arimo arakuryarya ibintu nk'ibyo ngibyo, bikatuma atabasha kuba yakwereka amaso yiwe nyine, kubera ko uhita ubimenya kenshi cyane abafitemo ubwoba ukuntu. Kuko n'umuntu iyo arimo arakubeshya arimo arakubwira nyine ikintu kitari cyo, akubwira arimo arahumiriza ahumbya buri mwanya. Kenshi cyane ujye witonda kubera ko ashobora kuba arimo arakubeshya. Ikintu cya kabiri ushobora kuba wareberaho umuntu uburyo ameze cyangwa se ikintu ashaka kuba yakerekana, ni ibitsike byiwe cyangwa se ingohe ziwe. Hari ibihe bitatu bishobora kuba byatuma ibitsike byawe cyangwa se ingohe zawe zizamuka. Ikintu cya mbere, zazamuka mu gihe hari ikintu kigutunguye cyangwa se mu gihe ubonye ikintu utari witeze kuri buze kuba wabona, ibyo bituma ibitsike byawe bizamuka. Ikintu cya kabiri ni igihe ufite igihunga muri we cyangwa se ufite ubwoba. Ikintu cya gatatu ni igihe utizeye ko ibintu urimo urabona atari bitameze neza, cyangwa se utizeye ko umuntu ibyo yaguhaye ari byo, ushobora kuzamura ibitsike umeze nk'aho nyine ubishidikanyaho ukuntu. Uzarebe nimba uzigira uzamura ibitsike mu gihe urimo uraganira n'inshuti yawe, cyangwa se mu gihe uri kumwe n'umuntu nyine biri aho ngaho nta kindi kindi, ntabwo bishoboka ko wazamura ibyo bitsike byawe. Ariko mu gihe ubonye ikintu kigutunguye cyangwa kigutunguye nyine ukabona ko kigutunguye, urabizamura. Uzitegereze urebe iyo umuntu arimo arakuganiriza yazamuye ibitsike byiwe. Akenshi cyane haba hari impamvu zitera nyine ibyo bintu. Icya mbere, aba yagusuzuguye. Icya kabiri, aba yumva neza nyine atari comfortable nyine, yumva atagomba kuba yabarizwa aho ngaho. Ikintu cya gatatu ni iminwa cyangwa se guseka. Inseko yerekana ikintu. Akenshi cyane inseko ni ikimenyetso cyerekana ibyishimo, ni sembore y'ibyishimo muri wowe. Iyo bije ku kintu bita guseka cyangwa se inseko, umunwa ushobora kuba wabeshya ugafakinga smile, ariko amaso ntabwo ajya abeshya.
iyo umuntu arimo araseka abishaka ukabona nyine yishimiye kuba yaseka mu maso y'ubibibona ariko nanone waho nduri muri akubeshya uritegereza nyine ukabona n'umunwa uri muri smiling ariko nanone mu maso yiwe ntabwo bimeze neza nyine ntabwo arimo araseka abishaka abantu benshi baseka kugira ngo bahishe ibyo batekereza cyangwa se ibyiyumviro byabo ikindi gihe umuntu azaba arimo araseka uzitegereze mu maso yiwe nyine urebe nubona hari ikintu kidasanzwe uzahita umenya neza ko akubeshya umuntu urimo araseka abishaka mu maso yiwe cyangwa se urebye neza mu mboni ziwe ukareba gutya nyine mu maso uhita ubona neza ko abishaka aho wa wundi urimo urakubeshya ukitegereza ubuntu umunwa ariwe uri guseka wakitegereza mu maso ukabona wapi nta byishimo biriho arimo arajijisha icyo kintu gihita kikwereka neza ko uwo muntu hari ikintu kitameze neza ikintu cya kane iki ni ikintu cyerekana abantu ko bari buriya birashoboka cyane ko ushaka ko wambaye ikoti yiza umeze neza umuntu akabona nyine kuri umuntu w'agaciro ariko wasohora ijambo rimwe gusa biba bihagije ngo uwo muntu ahita amenya neza uwo uri we iki kintu ni ibintu bavuga cyangwa se amagambo asohoka mu kanwa k'umuntu ahita kwereka neza uwo muntu icyo ari cyo ndetse n'icyo atekereza mu mutwe wiwe nuhura n'umuntu bwa mbere ukabona arimo aravuga ibintu byinshi agatakagiza akazi ka bagenzi biwe mbega ukabona nyine arimo aravuga ibintu bidasobanutse cyangwa se ibintu ubona neza ko arimo arishimangira nyine yerekana neza ko ari umuntu uhambaye haba hari amahirwe menshi ko uwo muntu adahambaye arimo arakubeshya ubushakashatsi bwerekana neza ko abantu bakunda kwerekana ko abandi bagenzi babo ari abantu beza cyangwa se baziranye n'abantu barenze bakerekana ko nabo barenze mu gihe bahuye n'umuntu bwa mbere akenshi cyane abo bantu ntabwo baba barenze baba bagira ngo nyine ubafate mu rwego batariho bagira ngo bakwereke uburyo nyine ari ibihangange kandi baba bizi neza ko kuko atari ibihangange nk'uko babyigira nubona umuntu umeze gutya ujye umwitondera kubera ko akenshi cyane aba ari umutubuzi cyangwa se bitaba ari ibyo ngibyo akaba kwegera kubw'impamvu cyangwa se kubw'ikintu runaka gushakaho iyo bitameze gutyo hari igihe uba usanga uno muntu afite amateka yarigeze kuba yagira depression mu buzima bwiwe cyangwa se ugasanga ni personal disorder ntabwo afite ubuzima bwe buri ku murongo nyine hari ikintu kitameze neza nyine mu buzima bwiwe mu bisanzwe ikintu cya gatanu ni uburyo wumva umuntu uburyo arimo aravugamo amagambo yiwe sinzi nimba ujye wumva wenda nk'umwana arimo ararira cyangwa se undi muntu afite agahinda akenshi cyane avuga atsikimba nyine nicyo kintu nimo ndakubwira umuntu iyo avuga amagambo yiwe birumvikana ushobora guhita umenya neza icyo ashaka kuba yakubwira ugahita uvuga ati byange bikunda uno muntu ashobora kuba arimo arambwira ukuri cyangwa se arimo arambwira ibintu by'akababaro nyine arababaye bigendeye kubera ko wumvisha ayo magambo ibi ngibi rero ni igihe kikwereka neza ko ukeneye kugira tansiyo cyangwa se ukeneye gutega amatwi uwo muntu urimo urakubwira kugira ngo umwumve kubera ko hari uburyo umuntu avuga ugahita umenya icyo ashaka kuba yakubwira cyangwa se ahaganisha kuba yakubwira ataranarangiza kuvuga agitangira kuvuga bitewe na tone n'uburyo arimo aragenda asohora amagambo mu kanwa ke nanone uzitegereze iyo umuntu arimo aritaba telefone yawe ariko uwo muntu adashaka kuba yakwitaba nyine ari amaburakindi nanone uzahita ubyumva cyangwa se iyo umuntu arimo aragusuzugura mu mvugo yiwe ibimenyetso uburyo akubwira byose uhita ubimenya birumvikana ni uburyo bushyashya werekana nyine cyangwa se umenya expression z'umuntu ako kanya arimo arakubwira atarinze kuba yavuga izo expression ziwe abakubwira rwose ameze nk'aho atitaye ndetse yumva neza ko kuba uhari ntacyo bimubwiye nyine ntabwo ari interested mu byo urimo uramubwira aba arimo aravuga ati uyu nguyu yengira amahirwe akamvira mu nzira cyangwa se akarangiza akagenda akava aha ngaha ujye witondera amagambo abantu bavuga cyangwa se umuntu urimo urakubwira wumva amagambo yiwe cyane utinde kuba wavuga iki kintu mpora nkikubwira kubera ko iyo wumvisha amagambo y'umuntu neza ukumva ibyo ashaka kuba yavuga uramusobanukirwa neza uwo muntu kuruta undi uwo ari we wese kuruta kwa kundi wowe uba urimo uravuga cyane cyangwa se uhora uvuga nyine oya ujye uceceka wumve icyo umuntu arimo arakubwira kubera ko uko akikubwira ugenda umenya byinshi cyane bigendeye kuri ayo magambo nyine uwo muntu arimo aravuga bihita bikwereka icyo uwo muntu ashaka cyangwa se intention z'uwo muntu nyine kubera uburyo arimo arakuvugisha ikintu cya gatandatu iki nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyane iyo umuntu arimo arakuvugisha ariko nanone yirebera ku ruhande uzitegereze iyo ugiye muri biro cyangwa se urimo uraganira n'umuntu uwo ari we wese ukabona arimo arakuvugisha areba ku ruhande birumvikana uwo muntu aba yaguciye amazi yakumefiye nyine kubera ko umuntu witayeho urimo urashaka kumva ibyiwe muzaganira murimo murarebana mu maso ku giciro icyo ari cyo cyose
nuganira n'umuntu ukabona ntashaka kurebana nawe mu maso arimo arakuvugisha ari muri telefone arimo arirebera ku ruhande icyaba ari ikimenyetso kikwerekana neza ko yabuze uburyo ari buze ko yagusezera cyangwa se agucike yigendere ntabwo bari interested mu gihe urimo uravuga cyangwa se mu magambo yawe nubona uyu muntu ujye utumenye neza intention ziwe nawe we gukomeza kumutera igihe kubera ko iyo umuntu nyine arimo aragufata gutyo birumvikana nawe nta kindi kindi aba azigera gufasha kintu cya karindwi ni ukumanura umutwe cyangwa se ukabona umuntu murimo muraganira wamubwira ikintu ukabona nyine ameze nk'amanuye umutwe akenshi cyane icyo ni ikimenyetso cyerekana neza ko umuntu nyine arimo arumva ibyo akubwira cyangwa se arimo aremera ariko nanone hari igihe aba ari ikimenyetso cyo kwerekana ko uwo muntu nanone afite ubwoba hari n'ababikora gutyo yamanura umutwe akaba ari nk'ikimenyetso cyerekana neza ko ibyo urimo aramubwira ameze nk'aho abishidikanyaho ariko nanone akabona nta kindi kindi yarenze uretse kumanura umutwe nyine bivuze neza ko kumanura umutwe bifite ibisobanuro byinshi cyane bitandukanye ahubwo biterwa na situasiyo n'igihe murimo n'igihe mubivugiye nyine biba ari ikimenyetso cyerekana neza ko uwo muntu arimo arakekeranya yibaza ati ese nkurikiza amabwiriza y'uyu muntu cyangwa se ibyo uyu muntu arimo arambwira cyangwa se nitonde mbe ndetse kuba nabikira mu bikorwa kugira ngo mbyumve mbyishyiremo kuko nanone buriya kumanura umutwe aba ari nk'ikindi kimenyetso cyereka umuntu kumubwira ati ntacyo komeza ukaba umeze nk'aho umuhaye uburenganzira wamubaza ati ese njye hariya ukamanura umutwe biba byerekana neza nyine ko umwemereye ni ibimenyetso biba bitandukanye ariko nanone ibimenyetso n'ikimenyetso kimwe ariko gifite ibisobanuro byinshi cyane bitandukanye bitewe na situasiyo murimo n'ibyo urimo urabwira nyine uwo muntu ikintu cya munani ni igihe umuntu arimo aragutumbera nanone cyane atakuvanaho amaso adahumbya waganira n'umuntu ukabona umuntu arimo arakureba gutya ibyo bintu bifite igisobanuro cyinshi ndetse ushobora no kuba wabyibeshyaho ushobora kuba ngutumbiriye gutya nguteze amatwi wenda turimo turanajyana ndimo ndabyumva nyine nkagukurikiza ibyo urimo uranyumva nkaba ndimo ndumva cyane ibyo urimo urambwira nkaba nanabikurikiza ye ariko nanone hari ukugutumbira gutya nkagutumbira ariko ubwonko bwanjye buri ahandi nkakureba urimo uravuga sindikumva ibyo urimo uravuga sinabyitayeho ahubwo ndimo natekereza ibindi niho hahandi ubwira umuntu hanyuma wamubaza ati ese mvuze iki akakiyoberwa akakubwira ati kandi yaraguteze amatwi niwe yarari kureba nta n'ikindi cyabateshaga muri cyaba distractingaga akenshi cyane bikunda kuba byaba ku bantu bafite ibibazo bafite ibindi bintu nyine bibahangayikishije niba bari hano ariko nanone ubwonko bwawe buri ahandi icyo ni ikimenyetso kikwerekana neza ko buriya ubwonko bwawe iyo ushaka ubushye iyo ngiyo birumvikana nshobora kuba nakureba ariko nanone ntarimo ndaguha igihe cyanjye ariko wowe ukabona neza ko ndimo ndaguha igihe cyanjye ariko still hari ibindi bintu nibereyemo just ari ukugira ngo nkomeze mbane nawe nyine aho ngaho mwako kanya muri iyo saha ariko ibitekerezo byanjye byo biri ahandi kure cyane hatari n'aha hafi kureba cyane nanone bishobora kuba byaba nk'ikindi kimenyetso cyo kugira ngo utere umuntu ubwoba cyangwa se umenye icyo umuntu arimo aratekereza kubera ko nimba urimo urambwira nkakureba cyane nkakwitegereza nimba urimo urambeshya ndibuze kuba nabibona uratangira urya indimi uhumbaguze utekereze ko nshobora kuba nabimenye buriya abantu benshi iyo bashaka kumenya abarimo barababeshya baravuga bakabakanurira cyane bakabareba cyane akavuga nta jambo avuga undi akamureba adahumbya undi agakomeza akavuga sitini nimba wa muntu arimo arabeshya aratangira yerekana bya bimenyetso nakubwiye bwa mbere kubera ko aratangira kwikeka avuga ati ese yabimenye ko ndimo ndamubeshya kubera icyo arimo arankanurira nanone ibingibi bishobora kuba byaba ikimenyetso cyo kumva nyine umuntu atari comfort cyangwa se yarambuye ibyo urimo uravuga akavuga ati uno muntu rero ndabona atari buze kuba yahagarara reka zimwereke nk'aho muteze amatwi cyane hanyuma naza kuba yarambirwa wenda arabona neza ko numvishe nabona ndimo kumukanurira cyane ari buze kuba yabona neza ko numvishe ibyo arimo aravuga byose hanyuma arekeraho kuba yavuga ikintu cya cumi ni ibimenyetso cyangwa se posture buriya hari uburyo witwara cyangwa se ibintu ukora rimwe na rimwe utanabizi akenshi cyane ushobora kuba witsamuye utaba witsamuye ugasanga nyine hari ikindi kindi uzitegereze buriya iyo umuntu yayuye umuntu bari kumwe hafi haba hari amahirwe menshi cyane ko uwo muntu nawe ari buze kuba yakayura bivuze neza ko n'ibimenyetso bimeze nk'aho bijya bihura bitewe n'uko umuntu yakoze ikintu nawe kumva neza ko wagikora birumvikana none iyo witegereje ibimenyetso by'umuntu arimo aragenda akoresha gesture ziwe ushobora guhita wamenya neza ati uno muntu arimo arambeshya cyangwa se hari ikindi kintu ashaka ko yanyereka
bitewe n'uburyo arimo aratwara mu mubiri wiwe. Buriya nimba ufite confidence cyangwa se umuntu ufite confidence nanone ushobora kuba wabirebera ku migendekere yiwe, uburyo yitwara, bega ugahita umureba nyine ukareba ibintu arimo arakora ukavuga ati wow, uno muntu afite confidence. Nkuko nanone utayifite ufite amaso nubona neza nyine atarisobanukirwa, umureba ugahita umumenya. Nimba umuntu ari mu muhanda arimo arareba imbere kandi ukareba arahagaze neza nyine arashikamye ameze neza arimo aragenda kuri speed arareba imbere nta bwoba, akenshi cyane uwo muntu aba afite confidence. Mu gihe wa muntu we udafite confidence ufite ubwoba, akenshi cyane aba arimo arareba hasi yabuza amifato murebana mu maso akongera akareba hasi areba ku ruhande yikoreshwa nyine utuntu, birumvikana bitumenye neza ati uno muntu nta confidence yifitemo. Ikintu cya cumi na rimwe ni ibiganza. Buriya ibiganza bifite igisobanuro cyinshi ku bitekerezo by'umuntu. Ibyo urimo uravuga nshobora kuba nareba ibiganza byawe n'uburyo urimo urabikoresha ngahita mvuga ati uno muntu arashaka kunyereka iki kintu kandi ko kagifitemo uburambe, bitewe nyine n'ibiganza byawe. Bivuze neza ko ibiganza bishobora kuba byagufasha ku expressinga ibintu biri mu mutwe wawe bikoroheye kuruta uko utaba urimo urakoresha ibyo biganza byawe. Buriya uzitegereze iyo umuntu arimo aravuga ariko uwo muntu yafashe mu biganza byiwe, akenshi cyane aba yizeye nyine ko ikintu agiye kuba yavuga gihagazeho, cyangwa se akaba yizeye neza ko ikintu agiye kuba yakumva icyo kintu kiri buze kuba cyaza mu buryo bwiza nyine cyangwa se positive way. Akenshi cyane ibiganza bihita bibikwereka nyine, abantu benshi iyo bagiye kumva icyo kintu baba bafashe mu biganza. Ikintu cya cumi na rimwe no gushakinga ibiganza cyangwa se gutitira ibiganza. Iyo umuntu arimo aratitira ibiganza birumvikana uhita umenya neza ikirimo kirajyamo mbere, swati ni ubwoba, butaba ari ubwoba hari ikindi kintu aba yumva neza nyine ko kitameze neza, wenda ararwaye cyangwa akenshi cyane ariko biterwa n'uburwayi ndetse n'ubwoba. Ikintu cya cumi na kabiri no gusuhuzanya. Buriya iyo uhuye n'umuntu ukabona umuntu yihutiye kuba yagusuhuza ubona nyine abishimadukiye, birumvikana kenshi cyane nuko aba kubonamo ikintu cyiza yizerera nyine mu bintu ugiye kuba wavuga. Ariko uzarebe iyo ugiye ahantu cyangwa se ugiye kureba umuntu ukabona uwo muntu ntashaka no kuba yaguha ikiganza cyiwe, birumvikana aba ashaka ngo uze urangize umuhango. Nuzajya ahantu ukabona ntibashaka kugusuhuza, nibiba ngombwa ujye witonda cyane kubera ko akenshi cyane ntabwo ukenewe aho hantu cyangwa se bitaba ari ibyo ngibyo, hakaba hari ikindi kintu kitameze neza, hari ukuba uri munsi yabo badashaka nyine kukwiteza bataguha nyine agaciro. Ariko buri umuntu wese baha agaciro byange bikunde bagomba kumusuhuza byihuse cyane, mbega atarinze no kuba yabibasaba akaza agahita gusuhuza. Nubona umuntu arimo aragusuhuza byihuse ujye umenye neza ko uwo muntu akubaha ndetse anaha agaciro ibintu byawe. Ikintu cya cumi na gatatu, ikintu nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyane. Buriya gufata umwana, kenshi cyane nuzajya ubona umuntu ahuye nawe ufite umwana wawe cyangwa se uwundi ukabona wa muntu arimo arashaka kuba yamufata nyine, ni ikimenyetso cyerekana neza ko uwo muntu afite umutima mwiza, nimba arimo arabikora bimuvuyemo nta kindi kintu agambiriye. Kenshi cyane abantu bakunda kuba bagira iyo mico yo guhura nyine n'abantu bafite abana bakihutira kuba bajya kubafata, kenshi cyane abo bantu baba bafite imitima myiza. Ubushakashatsi bwerekana neza ko buriya nimba uhuye n'umumama hanyuma uwo mumama akihutira kuba yafata uwo mwana wawe, yego birashoboka cyane kuba amufashe kubera ko abyishimiye. Ariko buriya umumama wishimye akenshi cyane iyo afashe umwana amufatira mu kuboko kw'ibumoso iyo yishimye, ariko iyo umumama atishimye afite depresiyo, agahinda n'ibindi nk'ibyo by'ibibazo, umwana amufatira mu kiganza cy'iburyo. Uzabigenzure ubirebe. Ikintu cya cumi na gatanu, buriya umuntu ukunda kuba yafata amaboko akayafumbata cyangwa se akayasobekeranya n'amaguru nabyo nuko nguko, buriya ntabwo ari ikimenyetso cyiza. Akenshi cyane umuntu ufunga amaguru cyangwa se akamera nk'akoze cross, akamera nk'amaguru yasobekeranyije n'amaboko yasobekeranyije, hari igihe aba ari ikimenyetso cyerekana neza ko uwo muntu byamucanze yabuze imyifato nyine ari mu bibazo. Nanone bigasobanura ikindi yuko umuntu nimba urimo uramubwira ukabona uwo muntu urimo urabwira yakoze ibintu nk'ibyo ngibyo, akenshi cyane ntabwo aba ari interested cyangwa se ntabwo bashishikajwe n'ibyo urimo uramubwira wowe.
kabone nubwo uwo muntu waba uri murabwira yaba ari maraseka cyangwa se hari ibindi nyine arimo arakwereka, ariko nanone amaguru ya yasobekeranyije n'amaboko ya yasobekeranyije, ujye umenya neza ko arimo arashaka kugira ngo abe ari mu kiganiro, ariko mu by'ukuri ntabwo yitaye ku bintu urimo uramubwira nyine. Aba arimo aravuga ati buriya yarangije ibyo avuga akagenda nanjye nkigendera. Ubushakashatsi bwerekana neza ku muntu umeze gutyo amarangamutima yiwe n'imitekerereze yiwe yewe n'umubiri wiwe biba biri block cyangwa se biba bihagaze ku muntu urimo urabimubwira, mbega nyine aba yabuze uburyo ari buze kuba yagucika mu yandi magambo. Ibi bikajyana cyane n'ibirenge. Buriya iyo umuntu murimo muraganira ukabona ibirenge byiwe bimeze nkaho bikwegereye cyangwa se biteganye nawe, ukabona umuntu murimo muraganira ariko ibirenge biragoroye biri hafi yawe nyine, umuntu abashaka kuganira nawe. Ariko nanone nuzajya ubona umuntu murimo muraganira ukabona ibirenge bye biratambitse, mbega nyine ibirenge bye ntabwo ameze nkaho arimo arabitambika ukuntu, ujye umenye neza ko uwo muntu arimo arumva neza ko ashaka kuba yagenda ariko yabuze uburyo ari buze kuba yagenda. Ujye ukora ibyo ukora vuba kugira ngo uwo muntu yigendere. Ikintu cya 16 iki nacyo ni ikintu cy'ingenzi cyane, ni ikintu bita inkweto. Buriya inkweto zifite ibisobanuro byinshi cyane bitewe n'uburyo uzambaye n'izo wambaye naho uzambariye. Nshobora kwambara inkweto wabona izo nkweto nambaye ugahita umbwira cyangwa se ugahita usobanukirwa neza uwo ndiwe n'ibyo nkora, buri kimwe cyose cyanjye ugahita ukimenyera ku nkweto nambaye. Abantu akenshi cyane ducira imanza abagenzi bacu tugendeye ku nkweto bambara, ariko nanone ubushakashatsi bwerekana neza ko izo manza tubacira cyangwa se ibyo bintu tuba turimo turibaza akenshi cyane aba ari ukuri. Akenshi cyane abantu baba bafite ubwoba cyangwa se abantu bagira ubwoba cyane bakunda kuba bambaye inkweto zifuze bitaba ari ibyo ngibyo bakambara inkweto nshyashya. Ariko uzitegereze wa muntu udafite ubwoba bwo kuri buze kuba wamujajinga cyangwa se utitaye kuri we n'ibitekerezo byawe, kubera ko ntacyo bivuze kuba byamumarira. Inkweto zose yambara ntabwo azitekerezaho rwose, icya mbere ni uko akora ibyo agomba kuba yakora. Kenshi cyane bikunda kuba byagirwa n'abakire. Uzitegereze abazungu, buri umuzungu akenshi cyane ukunda kubabona bambaye inkweto nyine zidafuze mbega nyine zitameze neza. Biterwa n'iki? Ni kubera ko nyine baba bazi icyo bagiye kuba bakora, ntabwo bitaye ku cyo uribuze kuba wabatekerezaho. Ariko wa muntu ufite ubwoba bw'icyo uribuze kuba wamutekerezaho agomba kumenya neza nyine ko inkweto ziwe zihanaguye. Ni umuco mwiza, ariko nanone byerekana neza ko nyine ufite ubwoba bw'icyo abantu baribuze kuba bakuvugaho cyangwa se uburyo abantu baribuze kuba bakubona. Naho abafunksiyoneri ni bari abantu nyine baba bakora nyine utuzi ma banke ibintu nk'ibyo ngibyo, cyangwa se abandi bantu nyine bakunda kuba bakora akazi k'umuntu. Ariko ako kazi ushobora kuba wakabwirwa n'inkweto ziwe, bakunda kwambara ziriya nkweto benshi mukunda kwita inyabukwe. Naho abantu barimo barashaka kwihuta mu iterambere, barimo barashaka ubutunzi cyane, ntabwo bajya bita ku nkweto bambara. Ushobora kumubona yambara inyabukwe, ejo ukabona yambaye izindi, mbega nyine ibintu bijyanye n'inkweto we ntabitindaho ntanabiha umwanya. Iziraho nizo yambara zipfa kuba ziribuze kuba zamufasha kugenda. Kenshi cyane abantu bafite inzira y'iterambere cyangwa se barimo barirukanka mu bukungu bashaka amafaranga niko baba bameze. Ariko se wowe wakibaza inkweto zawe zifite ikihe gisobanuro? Yandike muri komenti. Ikintu cya 17 uburyo umuntu agaragara mu myambarire yiwe. Buriya imyambarire ivuga byinshi cyane ku muntu, imitekerereze ye, imikorere ye. Mbega ushobora kuba wabona umuntu uburyo yambaye ugahita uvuga ati byange bikunda uno muntu ni ibi bintu akora cyangwa se ubuzima bwiwe ni ubu ngubu, ukabwimajina bigendeye ku buryo uwo muntu yambaye. Nimba umuntu ubona agasatsi kiwe gakemuye neza, ukabona yambaye ipataro n'ikoti nyine ubona neza ari ibintu bijyanye atari bya bindi by'ubu ngubu, kubera ko ubu ngubu basigaye babifata bakabikoresha mu buryo nanone ubona neza ko budasobanutse, hanyuma ukabona yita ku myambarire yiwe cyane nyine buri munsi kandi uko muhuye, kandi ukabona ameze nyine nk'umuntu ufite papasi cyangwa se ufite ahantu agiye. Ntabwo abyambara kuko buri umuntu wambaye ibintu kubera ko nyine abyambaye uko nguko cyangwa se kugira ngo abantu bamubone, abatandukanye cyane na wa muntu wambara ibintu kubera ko nyine ari akazi kiwe. Buriya ubitegereje urababona cyane, naho ba bandi uba ubona bahora bambaye nyine ibintu utamenya, babona bambaye ibintu bishyashya, ushobora kuba ari abantu bari creative muri bo cyangwa se ugasanga ni abastari bafite uburyo bumwe cyangwa se babibyaza umusaruro cyangwa se bitaba ari ibyo ngibyo, ugasanga niba abantu bagendera mu kigare nyine batazi iyo biva n'iyo bijya.
icyo babona nuko wagomba kuba byabyambaye gusa nta kindi nyine. Buriya kwiyitaho kambara neza imyenda yawe ikabisa neza tutitaye ko ari myiza yo mu biro cyangwa se yo gusohoka. Yerekana neza ko uri umuntu wita ku bintu nyine. Ariko nanone wa muntu wambara ibintu bidahumura neza kenshi cyane ubona nyine bifite impumuro itameze neza. Hari igihe aba ari igisobanuro cy'uko uwo muntu nanone ari umunebwe. Ikintu cya 18 ari nacyo tugiye kuba twasorezaho. No gukopia body language zawe cyangwa se uburyo witwara. Imyambarire yawe, imigendere yawe, mbega ugasanga buri kimwe cyose cyawe hari umuntu runaka ushaka kuba yashaka kukigeza nyine nko kubijyana. Ibintu bikunda kuba byaba nyine kuba star ugasanga hari umuntu ushaka kwitwara nk'umustar runaka. Bega nyine abamwe influencinga mu buzima bwiwe, aba yumva neza ko kugira ngo yumve ko nyine ameze neza agomba kwitwara kuwo muntu. Ibyo bintu nanone bishobora kuba byakwereka neza umuntu icyari cyo. Kubera ko nimubonye umuntu ushaka kwigira wenda nka Bana Boys cyangwa se undi, urahita ubona neza lifestyle yiwe ashaka kuba yajyanamo mu buzima bwe. Ibyo rwose aba ari uruca abana ni ikintu kiba cyoroshye guhita ubimenya, kubera ko nanone uhita ubimenya nyine. Nimba ibi bintu utarabyitaho cyangwa se warashakaga kumenya icyo umuntu ashobora kubatekereza cyangwa se ibikorwa by'umuntu, uhita umenya neza intention yiwe cyangwa se ibintu ashaka, ndakeka uhereye ku ibyo ngibyo nkubwiye ushobora kuba wamenya ikijyamo mbere nyine ku byo umuntu utekereza cyangwa se ku byo umuntu akora. Nakoze kubana nanjye yemwumvaga gutegura ndetse nkanakugezaho ndi Oliver Regra, naho ikiganiro cyo bakita isi n'abantu. Tubonane mu bindi biganiro. Ciao ciao.